Ushaka gukora umubiri? Eh, gatuza. Iboko ibaba. Gatuza. Jya muri Fit Flix Gym. Ariko baragutoza ukagenda na six pack. Biroroshye, six pack. Biroroshye. Buriya ntuze na yazigira. Feritoto. Buriya Claude, nako Yosefu ayo Kigali yazigira. Esigi ariko arazisanga, wenda zishobora kuba zidakaze, ariko six pack Mbwira. za Jodefu. Six pack Yosefu ayo Kigali yazigira bigakunda. Mbwira ariko niba zashoboka, cyangwa Claude Mureyo jyewe mpitegeye. Claude Mure yaragubanye wa muntu, ariko bazikora six pack. Eba na Joseph we biragoranye, ni inshuti yanjye ariko rwose. Mbwira, muri Fit Flix bashobora gufata akagira nka ziriya za Cristiano Ronaldo, buriya Joseph. Oya, niba ushaka Nshimiye. iza Cristiano nawe uri gukabya, ariko nawe utanze urugero numva rugoranye neza. Paka Joseph azishaka he, hasi cyangwa hejuru? Hano ku nda yewe niho ziba n'agatuza gutya, hano ku nda ni gutya neza, zizengurutse umukondo gutya. Kunda wenda zarayigira. Six pack Claude Muri ntabwo byashoboka. Wapi. Ni ukuvuga ngo ntabwo byakora, ariko ibindi babimukorera. Utanze urugero rukomeye, sinzi ahantu uba urukuye, Claude.